Ariko nta kibazo, ntabwo wana ingurube. Nefu nefu, yego, oya sha, oya, ntayo iwacu hapfa, ntabwo twe tworora ingurube. Naryo ni itungo. Oya, ayo matungo wacu ntabwo tuyakeneye rwose. Ariko ntabwo wabura ikindi wangororera, kuko sisa sinzi akantu wancumiye hano hantu, mwana, ukumva akantu kari kumwe ko nshimira. Umva, utangiye ubuzamu ubwo rero siko ncitse, ariko iyo wari uncitse se, umva, ntabwo umuntu ushinze wese Kigali. Ntabwo ushaka gupfa wowe. Indese upfa. Ntabwo ushaka Ahubwo gupfa. wowe saba Imana imbabazi. Ntabwo ushaka gupfa. Saba Imana imbabazi. Ntabwo uri bupfe wowe buriya. Indese upfa. Ntabwo upfa. Inde upfa. Ntabwo ushaka gupfa. Inde upfa se? Ntabwo. Sheni. Se gato, wafunguwe ryari karwo? Naje nyine muku ahita nkorananishe wa mugabo ashaka kunyica, yanyirukankanye birenze. Abagabo bafite ibibere binini bingana gutya, amatenga y'abagore, urumva urabansimbuza, ndafunguwe. Ubwo se bimeze gute? Mukuze nguyu sheni, uracyankunda? Ngaho mpoberera niba ukinkunda, nta kibazo. Papa, kweri ni ibiki biri kumbaho? Papa, ni ibiki kweri biri kumbaho? Ariko se byagenze bite ubu? Papa, kweri uzi umugore wanjye, noneho ibintu biri kumbaho, papa. Umva, ndakubwiza ukuri, papa, uri papa wanjye, amaze iminsi 2 yose atarara mu rugo. Noneho ibintu ejo yankoreye, papa, papa, uzi urushyi yankubise, papa? Ibyo bintu kweri byigeze bikubaho kuri mama? Yankubise urushyi mu matama, mara nk'isaha ndi kurwumvira, papa. Si wowe utamurongora se? Tuvuze induru, nanjye ndabicukura vuba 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 nk'ifuku ahasigaye. Basi igenda ujye kubicukura, ngenda sigara ncunze, nimvuze induru umenye uko baje. Abuba we! Abuba! Abuba we, baradufashe! Barada n'igihe nahereye nguhamagara. Urahamagaye ngira ngo nshira hano uri kurya n'akaburushete ngo urame, cyangwa uri kunywa n'agafanta, ahubwo uje kunyicaza hano muri ibi byatsi hasi hari. Igaragaze se nyine, igaragaze. Meretse ibyanjye, meretse ikora se nyine, meretse ibyanjye se nyine. Iyi ni iyawe? Ni akanjye rwose, dore twarakanyase, nta kibazo. Rero twigire mu Umuhungu wa Karemera. Wa Karemera, dore hahandi wakundaga kuza kunywa akabyeri. Ubu sinkubonye, ubu sinkubonye, ubu sinkubonye, washobora ongera. Ntabwo sha, ubundi wari uzingo we. Urumva? Umva madamu, uzi ko nzajya kukubona, ariko ye ndavuze ngo mereza inkweto zanjye kandi twumvikane. Uraseka se useka ibiki? Ndashaka ibyanjye. Kanze nziguye. Karaje uzime. Umva, ubwo rero uzi kuri buncike. Ase, ubundi ko twakomeje kugenda ukambwira ngo nkuzamure, ubundi bakwitana. Sha, muku nyihorera, nitwa Gatope, ariko umugore yaranzengereje originale, habe nkutwe n'abagabo be yinjiza mu rugo rwanjye. Ubuze agahinda mfite, ubuze agahinda mfite, sha muku, ubuze agahinda mfite. Ariko nakina komedi. Sha, ariko wallahi wowe muntu twahuye nawe uranshimisha cyane. Wansekeje cyane. Reka shahora n'ikimana. Ase reka nkubaze, ubundi ko mbona hinda yawe sha uberuka kurya? Oya ndeka mukundeka mvuye isheni ubu tuvugana. Umugabo wamusambanyaga turahuye ashaka kunyica, nihishari unkuye. Mbabarira rero basi, inzara yo inakunyica. Nkunda umugabo nta kintu ampaye. Wankunze se? Mfitemo hano kagore rose, reka nkaguhereze wenda uretse gushanyirire, dore ndabona ufite ubwe kagore rose sha karagutera imbaraga ndabona. Muku sha gore rose bambwiye ko intungamubiri zose zibamo. Karye ugatamire ahantu wumva. Muku ntangiye kugira imbaraga, ntangiye kumva nkomeye kubera gore rose. Nese nyakuru nawe bize gute muku? Ese oya muku ihangane basi. Ape umva byihorere sha mwana, byihorere arya ngo ni gatopo. Byihorere, uzi ibintu byambayeho. Umugore atinyuka kubona ukuntu ndi umuntu w'umugabo. Nuko yape unabyibushye ungana gutya, wowe yegeze umugore atinyuka akagukubita urushyi nkuru nguru. Ubona hari icyo mba ntagukorera, ubu uzampemba iki koko uzakigura? Mabuja ntacyo udakoze, ariko uvuze gutyo uranyibutsa n'ihene nari kuzagura. Ihene y'imbwa ngo ni rasita yaraje inteko umutwe mu Kigali batora ibikeri. Ihene ya mukecuru ndayigurisha nza kwangarira muri Kigali, ariko nta kibazo nagwa n'ingurube. Nefu yego oya sha oya ntayo wacu wapfa, ntabwo twe tworora ingurube. Naryo ni itungo. Oya ayo matungo wacu ntabwo tuyakeneye rwose, ariko ntabwo wabura ikindi wangororera kuko sinzi akantu wancumiye hano hantu mwana ukumva akantu k'urukundo ko nshimira. Mabuja koko mabuja oya koko mu bintu byose tugenda. Ese icyo mu bintu byose bari kuzanyitura kukubwira icyo nicyo kintu kikunaniye kuko buriya tuzagishaka kuko wajya kuba umwana kuko oya mbabaje, ariko ntabwo babishimiye. Muku umugore nyina kuko dore nguriye nguyu n'uyu nguyu pe umugore wawe uriye shere bite? Ufite umugore mwiza kabisa. Mwapfungishije ubu simfu y'isheni se wafunguwe ryari karwo? Naje nyine muku ahita nkorana nishe wa mugabo ashaka kunyica yanyirukankanye birenze. Abagabo ufite ibere binini bingana gutya, amatenga y'abagore urumva urabansimbuza ndafunguwe ubwo se bimeze gute? Muku se nguyu shere cyankunda ngaho mubera niba ukinkunda nta kibazo. Ariko uri wa muhungu wa mugabo w'amabere manini angana gutya n'amatayi. Oya kirasira ikivuga yaragiye kera ntabwo byari agacupa ntabwo nabona rero mubanye neza. Ahubwo ngewe reka ngucike, ahubwo iyi ni aderesi yanjye iriho nimero zanjye, wowe nugira ikibazo uzampamagare jyana n'umugore ubwo nta kibazo tuzabona. Ariko uzanzamura mva wize sinanjye muku sawa uzadusure. Yego uretse gatoya uyu muhungu. Umva utanyivuguzamo ubwo rero siko ncitse, ariko iyo uncitse se umva ntabwo unshinze ari Kigali. Nagushaka gupfa wowe. Ndese upfa. Nagushaka gupfa. Ahubwo saba Imana imbabazi. Nagushaka gupfa. Saba Imana imbabazi. Ntabwo uri bupfe wowe buriya. Indese upfa. Indupfa. Nagushaka gupfa. Indupfa se. Koko se muze, buriya ntabwo Delphine umwishe koko? Delphine kari, njye nabikubwiye kera, njye nakwica benshi kubera wowe, ukuntu ngukunda. We Papa, kweri ni ibiki biri kumbaho? Papa, ni ibiki kweri biri kumbaho? Ariko se byagenze bite? Papa, kweri uzi umugore wanjye noneho ibintu biri kumbaho papa. Umva ndakubwiza ukuri papa, uri papa wanjye amaze iminsi 2 yose atarara mu rugo. Noneho ibintu ejo yankoreye papa. Papa, uzi urushyi yankubise papa? Ibyo bintu ko byigeze bikubaho kuri mama? Yankubise urushyi mu matama mara nk'isaha ndi kurwumvira papa. Si wowe utamurongora se?